Murakaza neza kuri The Impact Rwanda. Iki ni igice cya kabiri kivuga ku mategeko 18 agenga isanzure. Mu gice cya mbere twagarutse ku mategeko 7 abanza. None tugiye gukomeza n'ayandi 7 akurikira. Kora subscribe kugira ngo ubutaha hatazagira ikigucika. Uramutse ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi, wajya hagenewe commentaire ukacyandikaho, nabyo byadufasha gutera imbere. Tudatinze rero, nimureke dutangirane n'itegeko rya 8. Itegeko rya 8 ni Loi de la transmutation de l'énergie. Iri tegeko ni rimwe mu mategeko akomeye cyane kuko rivuga ko buri muntu wese yifitemo ubushobozi bwo guhindura situation yose arimo. Rikavuga yuko niba uri muri situation itagushimishije, ufite ubushobozi bwo kuyihindura biciye mu bikorwa byawe bya buri munsi. Hanyuma itegeko rya 9 ni Loi de la gestation. Iri tegeko rero ryo ritubwira ko buri kintu cyose kigira igihe cyacyo. Buri gitekerezo cyangwa igikorwa uhaye umwanya wawe n'imbaraga zawe aba ari question y'igihe, maze kigatanga situation nshyashya mu buzima bwawe. Hanyuma itegeko rya 10 ni Loi de la relativité. Iri tegeko ryo ritubwira ko buri muntu wese agomba kunyura mu bintu bimugoye mu buzima cyangwa challenges kugira ngo abashe gukura. Buri challenge yose tunyuramo mu buzima tujye tuyifata nka opportunité kuko ntihabura isomo idusigira. Iri tegeko nanone ritwigisha kumenya ko ibibazo tunyuramo umunsi ku munsi hari ababa bari guca mu bikomeye kuturusha. Hanyuma itegeko rya 11 ni Loi de la polarité. Iri tegeko ryo ritubwira ko buri kintu cyose kigira opposé yacyo. Akaba ariyo mpamvu habaho amanywa, hakabaho nijoro, hakabaho ubushyuhe, hakabaho n'ubukonje. Ibintu bibi ntibishobora kubaho hatariho ibyiza. Niyo mpamvu dukwiye gushyira imbaraga zacu mu bintu byiza biri mu buzima bwacu. Hanyuma itegeko rya 12 ni Loi du rythme. Iri tegeko ryo ritubwira ko buri kintu cyose kigira rythme kigenderaho. Iyo rythme rero niyo ituma habaho icyo twita cycle cyangwa amasaison mu buzima bwacu. Reka dukoreshe urugero kugira ngo tubashe kuryumva neza. Akenshi abantu bakunze gukoresha ijambo ups and downs, bashaka kuvuga ko hari igihe bigenda neza mu buzima, hari n'igihe bitagenda neza. Abahanga rero bariteganyiriza iyo bigenda neza kuko ejo n'ejo bundi baba bazi ko byahinduka. Itegeko rya 13 ni Loi de la croyance. Iri tegeko ryo ritubwira ko buri kintu cyose twizera n'umutima wacu n'ubwenge bwacu n'amarangamutima yacu yose birangira kibaye impamo mu buzima bwacu. Niyo twabikora tutabizi, birangira bibaye impamo. Itegeko rya 14 ari naryo rya nyuma ni Loi du genre. Iri tegeko ryo ritubwira ko buri kinyabuzima muri cyo harimo masculin, le yin, cyangwa se féminin, le yang. Akaba ari naryo pfundo ry'iremwa rya buri kinyabuzima hano ku isi. Aya mategeko yose uko ari 18 nuyamenya azagufasha kubaho neza, unagirire sosiyete ubayemo akamaro. Wakoze kubana natwe muri iki kiganiro, naho ubutaha.